Kapitene, wowe n'ingabo muyoboye murangije imyitozo ibanziriza ya nyuma mbere yo guhura n'ikipe ya Mlandege, muhagaze gute, mwukomeze gute mu ikipe? Duhagaze neza kuko warebye imyitozo dukoze muri iki gitondo, ni imyitozo y'ibyishimo, imyitozo igaragaza morale, imyitozo yerekana intsinzi. Twiteguye neza. Ikipe ya Mlandege nawe wari uhari ibatsinda ibasezera mu mikino ya Mapinduzi. Ubu se tuvuge ko ku munsi w'ejo hari iki gishya mwakwizeza Abanyarwanda? Ikipe twari dufite icyo gihe ntabwo ariyo dufite ubu ngubu, rero ndakeka ku munsi w'ejo hari ibyo tuzatanga, buri muntu wese azabibona. Turi muri CECAFA Kagame Cup, nibyo turacyari ku mukino wa mbere. Intego mwazanye ni izihe? Abakunzi ba APR babitegeho iki muri ino rushanwa? Intego nta zindi, ni izo gutwara CECAFA igikombe, nta zindi zatuzanye, ni ugushyiramo imbaraga tugashyira hamwe twe nk'abakinnyi, abatoza, abayobozi, tukareba ko twatwara iki gikombe. Nizo ntego nyamukuru zatuzanye. Amakipe yose asa nkaho yamaze gukina, iyo murebye mubona nk'ayo mazina mubona muri no CECAFA, wenda mushobora kuvuga ati izi ngizi nizo zatiri duhanganye wenda ku gikombe no mwaka? Ntago navuga ngo ikipe imwe kuri imwe, kubera ko ikipe yaje yose yaje yiteguye kandi ifite gahunda yo gutwara igikombe. Rero twebwe nkeka ko twe dufite intego ziruta iz'ayo makipe yose kugira ngo tuzatware icyo gikombe. Tuzakora ibishoboka kugira ngo turebe ko twatwara icyo gikombe. Murakoze cyane. Murakoze namwe.